Nisingizwe Alexis bakunze kwita Figi w'imyaka 18 wigaga kuri groupe scolaire Kageyo ni ukurikiranyeho icyaha cyo kwica mubyara we w'imyaka 23 amukubise umuhoro ku izosi. Uyu mugambi mubishanga akaba yarawufashijwemo na mukuru we witwa Niyibizi Theogene, ariko ngo ababombi icyo bahoye mubyara wabo akaba ari uko subabyara ngo yaraherutse kumuha ikibanza cy'ishimwe bitewe n'uko ngo yamufashaga imirimo, ariko ngo aba bana bo ntibaze kubyishimira, akaba ariho bahereye bapanga umugambi wo kumukura kuri iyi si, ndetse bikarangira babigezeho. Habiyaremye Zakari umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ku murongo wa telefone yadutangarije ko ubwo uyu mwana yafatwaga atigeze ahakana ko ari we wishe mubyara we, ndetse asobanura n'icyabimuteye. Twabimenye saa 12 ubwo yafishe mu masaha 11 n'igice mu rukerera. Umwana yisobanuye ko kuva icyabimuteye kuko ari uko se yahaye yashatse gutonesha uwo nguwo ku mitungo kurushaho, kandi ari we mwana yibyariye ku mubiri. Yabisobanuriye mu baturage hose, ntago ari no kuvuga ngo ni ubugenzacyaha, bivugiye mu nteko abaturage barahuruye, bigeze aho umwana arabazwa tumubaza uko byagenze arabisobanura, aza kuvugamo n'uwo mushiki n'uwo mukuru we. Uwo mukuru we ntiyari ahari, yari yagiye aherekeje umurambo ajijisha. Ubwo nawe inzego z'umutekano nawe zimufatira aho yari yagiye ku bitaro gukurikirana umuntu wambwiye kumukorera autopsi. Ubwo nawe arimo kubazwa icyamuteye kugira ngo yinjire muri uwo mugambi wo kwica uwo mubyara. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yakomeje avuga ko aya makimbirane iyo baza kuyamenya ngo bari gukumira icyaha kitaraba, ariko nanone akaba ari cyo cyatumye aboneraho kugenera ubu butumwa aba baturage. Ubutumwa twageneye abaturage mbere na mbere, ubundi amakimbirane yose avaho kugira ngo ahagarare, ni umuryango ugomba kwicarana n'abana, urugo rugomba kugira inama. Urugo rugize inama bakigana ku bibazo n'imiterere y'imitungo yabo n'igenamigambi ry'ibyo bashaka gukora. Hari ikibazo bakakiganira cyose kigakemuka, ntabwo ayo makimbirane ashobora kuza. Yego. Ikindi kandi tugomba kumenyesha abaturage, abaturage bacu bose bafite inzego zubakitse. Ukwavuga ku isibo kugeza ku rwego rw'akarere n'igihugu, ubuyobozi bwose burahari, nta gihugu kirimo ubuyobozi hano. Ni ukwegera ubuyobozi kidakemukiye mu miryango bagashyikiriza ubuyobozi. Ikindi kibazo babona cyananiranye bakabanza kukinyuza mu nteko z'abaturage. Dukora buri cyumweru, buri wa kabiri wa buri cyumweru, ari nabwo abaturage bafatiramo gahunda za guverinoma no gukemura ibibazo by'abaturage bitandukanye. Umuyobozi w'aka kagari kandi yadutangarije ko aya mahano ari ubwa mbere yari abaye muri aka kagari, ndetse ngo akimara kuba inzego zitandukanye z'ubuyobozi zirimo n'iz'umutekano bagerageje kwegera abaturage barabaganiriza, ndetse bababwira ko ibi bitagakwiye kubaho, mu gihe aba bombi uko ari babiri bose bagize uruhare mu kwica mubyara wabo bamaze gutabwa muri yombi bari gukurikiranwaho iki cyaha. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Mune mifuka harimo matora, yende harimo mwenda, hari harimo uburingiti, hari harimo amasafuriya, n'injerekani twakwiyambisha gufata kubona n'amazi yo kunywa. Sigaye Anatori ni umuturage utuye mu murenge wa Nyarubaka, akarere ka Kamonyi. Ari kumwe n'umuryango we, umugore ndetse n'abana bagera muri batatu, bikoreye uburiri ku mutwe, amasafuriya, amajagi ndetse n'ibindi bikoresho, ngo bahagurutse ku munsi w'ejo. Bageze i Kigali uyu munsi ahasaga saa yine z'amanywa. Aba baturage bavuga ko bahunze aka karere ka Kamonyi ngo nyuma yaho ngo uyu mugabo ubutaka yari afite yagiye gukora mitasiyo n'umuntu yari amaze kuguranira ngo aze gutura ku mudugudu, bityo bagera ku karere umukozi w'akarere ukora mu by'ubutaka ngo ubu butaka bwe agahita bwandika kuri leta, bityo ngo uyu muturage agakomeza kwirukanga kuri iki kibazo bakamubwira ko bazagikemura, ariko kugeza magingo aya ngaya bari bataragikemura, dore ko akarere ngo kaje kakamubwira ko ubu butaka nta burenganzira abufiteho, ndetse agomba no kubuvamo kuko bagiye kubakamo ikigo cy'amashuri, ariho yahereye afata utwangushye akaza mu mujyi wa Kigali ngo kureba ko hari ubuyobozi bwamurenganura nk'uko abitangaza. Ikibazo nagize na ni ikibazo cy'isambu yanjye, ubuyobozi bw'akarere bwaje bushaka kubaka amashuri, hanyuma bambwira ko ngomba kwemera nkabaha aho kubaka, ariko nyuma yaho nibwo baje kugaruka bagerageza uburyo bwo kubarura, hanyuma rero bavuga yuko kugeza aya masaha bavuga yuko ntabwo hakirimo kwanjye,
ntabwo bemera ko ari mu kwanje bavuze ko iyo sambari ya leta nkabaha ibisobanuro mbereka ko isambu yafashwe na sogokuru bita Ferdinand Rukeribuga mu mwaka wa 63 ariko bakavuga ko ibyo bidashoboka aho guko bakeneye ibyangombwa by'icyo gihe nkababwira ko nta byaboneka bakambwira ko icyo ntabwo ari igisubizo mbaha bakubwira ko icyo ari cyo cyangombwa cyanyu ari byo byemezo byanyu imyanzuro yafashwe ko bagomba kubaka kinitera ibintu byo kuryamira abana n'utwenda duceya n'amasafuriya ni mbese ibikoresho umuntu yifashisha mu gihe cyo ku rimwe nta twayitwaje gutya gusa nta no kuvuga ngo wenda tugeze ahantu twayirambura wenda gutya igice unakajya ryamisha igihemba cyonyine nta kindi. Akomeza yifuza ko yahabwa ubutaka bwe nk'uko yabuhoranye cyangwa akarere kakaba kamuguranira akareba ko hari ahandi hantu yajya kwiturira dore ko nta hantu namwe asigaranye. Muri make nahunze akarere nge ndifuza ko icyitegeko rigenera umuntu bagiye kwimura aho bagiye gushyira ibikorwa rusange bya leta nange rikingenera none nkashakisha ahandi hantu ho kuba nicyo nifuza. Uyu mudamu w'uya Natori nawe avuga ko ibingibi bakorewe ari akarengane ndetse anasaba ko barenganurwa. Icyo kuzana ibintu hano twarebye tubona n'ubu nta cyaturengera turabaho tureka twitabaza ubuyobozi abari bwo buturengera barebe mbese ukuntu nabo baturwanaho tubashe kugira ngo tubone ikiturengera tutunge kuko bari bamaze kubivuga ngo ahantu hacu ngo baraduhagarika nta kintu twakoramo nta nubwo twemera gusoromamo tubaga nta nubwo twemera gutema igiturusu kandi ntirusereye akaturengeye cyangwa se n'izo mboga. Ku ruhande rw'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyarubaka Muzenzi Providence tumubaza kuri iki kibazo yatubwiye ko bashatse kwagura ikigo cy'amashuri dore ko cyari gituranye n'uyu mugabo gusa bagasaba akarere ko kaboherereza abakozi mu by'ubutaka bakaza bagapima bakimara gupima ubutaka busanga kuko bubaruye kuri leta. Uyu muturage yayimumenyesheje ngo ntiyabasha kubyumva ariyo mpamvu ngo yafashe uyu mwanzuro gusa agomba gutuza kuko umuturage ari uwa leta ngo n'ubundi bazamufashe. Twumva ntabwo abyumva neza twitabaza akarere kugira ngo ariko kaza kabipime hanyuma kadusabire expropriation kuko ni nako kagira amafaranga bohereza umwegisipati wo gupima aje apimye asanga ubutaka ni ubwa leta hanyuma ubundi agumye nyine amenye ko ari ubwa leta nubwo tutari tugiye kubutwara ariko abuturemo abizi ko ari ubwa leta abashakisha nawe ahandi ho kuba. Kuri ubu uyu mugabo avuga ko kubera imibereho mibi akomeje kugenda ahura nayo abana be bavuye mu ishuri kubona icyarya nabwo ngo ari hamana ngo kuko ubutaka yakoreshaga yifashisha mu mibereho ya buri munsi ngo yabwambuwe n'akarere ariho ahera asaba ko yarenganurwa. Ngendije Khami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ni mu mudugudu w'umutekano mu kagari ka Mbugangari umurenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu. Uhageze agira impungenge z'amasinga y'amashanyarazi abangamiye abahatuye nyamara ngo nibo bayishyiriyeho gusa ngo nta yandi mahitamo bari bafite kuko bavuga ko kuva mu mwaka w'2011 basaba amapoto amasa akaba yaraheze mu kirere. Mu by'ukuri dufite ikibazo cy'umuriro cy'insinga kuva muri 2011 nibwo rege ya electrogaze yari kiri electrogaze yatanze amapoto none amapoto aza kuba makeya araho yagarukiye ubwo handi hasigaye uyu mudugudu wacu uri mu midugudu imwe yasigaye idafite amapoto buro tugerageza kujya ku buyobozi bwa electrogaze y'icyo gihe tubasaba ko baduha amapoto kugeza aho yaje guhindukira rege mbo nabwo hari twagiye tugerayo tuvuga ikibazo dufite ariko kugeza n'uyu munsi nta kigeze gikemuka nduvuga amapoto ntayo twigeze tubona kugeza n'uyu munsi rero niyo mpamvu ubona hari insinga zimwe na zimwe urumva abantu tumaze kubura amapoto habayeho kwirwanaho abaturage bigura uduti baguze turasaza kugeza igihe none insinga zagiye zigwira amazu nkuko nawe uri kubibona izi ibindi biti urabona nyine byagiye bihengamira amazu nkuko nawe uri kubibona pe ntabwo twabishatse ahubwo habayeho ibintu byo kwidepana kubera ko ubuyobozi
bwagize gutya ngo uraza kudukorera bino bintu noneho bitinze noneho abaturage baza kwiyaranja kwa kino kibazo cyagana umusinga kugira ngo banumuriro. Aba baturage bavuga ko bahorana impungenge z'uko bashobora kuba impanuka kubera uburyo amasinga anyura hejuru y'inzu zabo ndetse iyo witegereje usanga anyura hejuru y'amabati ndetse no kuduti twenda kugwa. Ni ikibazo bagejeje ku buyobozi bw'akarere ka Rubavu n'ubu bakaba nta gisubizo barabona. Ubwo tufite impungenge yuko haramutse habonetse katotsi ko byaduteze impanuka tugapfiramo. Turasaba leta ko yadukemura kino kibazo tukabona ipoto noneho buri wese akabona konteri. Aya masinga yadutera ikibazo kubera iyo modoka zihaje za modoka ziza kujyana imyanda cyane cyane nizo ziya zidusenyera. Duhora tubikoresha buri gihe cyose. Iy'amabati nyine ntago bijya byaka. Birapfa ugasanga twacana hakavuga umuriro wanga kwaka nyine babikozeho. Tasaba nyine ko batuhereza inkingi z'umuriro nk'iz'abandi nka kiriya cyo hirya nyine ipoto nini yo bafungiraho amatsinga akajya hejuru. Bimaze igihe nyine kandi twarabishatse kandi nzi ko twateranyije natwe kugira ngo badukure ariko ntacyo byadutangiye. Twarateranyije ku mafaranga yo twashakishaga intuza. Twashakishaga kugira ngo natwe nyine tugire umuriro. Gusa ubuyobozi bwa Rege mu karere ka Rubavu buvuga ko iki kibazo bitarenze icyumweru kimwe kizaba cyakemutse. Uyu ni Victor Mutagandwa, ni umuyobozi wa Rege mu karere ka Rubavu. Ku mapoto no gushaka insinga nkagenda nibura nkuraho turiya tuntu dushobora no kuba twatera n'impanuka. Ubu iki cyumweru cyo ndabona cyarangiye, usibye ko no muri weekend umuntu yagira ibyo akora. Nigeze mu cyumweru gitaha yuko mvuga ngari nzaba nyirimo cyane rwose ndizere nk'uko nkubwiye. Mu karere ka Rubavu haracyagaragara uduce tudafite amapoto y'amashanyarazi, gusa umuyobozi wa Rege yavuze ko iki kibazo mu gihe gito kizaba cyakemutse. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu, mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.